Hi guys, I'm Owera, ndi umunyarwandakazi nk'ibisanzwe ariko ntabwo nakuriye mu Rwanda. Ndi hanze rero nakundanye n'umunyarwanda, turakundana duhuriye ku mbuga. Akajya anyandikira hi, nanjye ati hello, dupange guhura. Ariko before yo gupanga guhura nyine urabona gukundana n'umuntu utazi biba bigoye cyane, ni ukumusaba amafoto, ni ukumusaba iki, umwoherereza amafoto nawe akoherereza amafoto. One day nigeze kumuhamagara, ndamuhamagara nyine ngira ngo musuhuze kuko nyine nakundaga kumuhamagara video call. Noneho nitabwe n'umwana arangije arambwira ati ngo urashaka papa, numva nkubiswe n'inkuba. Narabyihoreye nyine ndapowa, ati wenda wasanga atari nyine ariko akunda abana bakina na telefone atarabizi ko ari iya musaza we, wenda azi ko ari iya se. Agarutse atashye nyine naramuhamagaye, nawe se ufite umwana? Arangije arambwira ati wapi, ambwira ati wapi, nibuka ko ari umwana yambwira ati urashaka papa, ndabimubaza. Arangije arambwira ati baba baracyafite abana bato, wasanga umwana muto w'iwabo yagize ngo bari gushaka papa wiwe. Okay, numvise nyine ari ibisanzwe, ni ibintu byaba ku muntu nyine bisanzwe, turakundana bigera kure dupanga nyine ku bana, ariko before yo gupanga ku bana kuko tutari tuziranye, twari tuziranye ku mafoto gusa, byabaye ngombwa ko duhura. Narateze nza mu Rwanda guys, naramubwiye ati aze kundeba kuri airport, gusa nyine yaraje arantwara, arangije dukodesha apartment yo kubamo. Then nyine maciyemo iminsi akajya aguma ambwira ngo mfite akazi kenshi. Se ko mbere ntaraza mu Rwanda utabaga ufite akazi kenshi? Nyine sinabitindaho, ariko ndavuga ati okay, ari gushaka ubuzima nk'umuntu uri gutegura ubukwe, ari ukuntu nyine aba ashaka ubuzima cyane. Narihanganye ndabyumva, ndabyubaha, ndabyizera, ariko nyine guys yarambabaje. One day naramutunguye njya muri phone ye, numva ndumiwe. Byari ibintu nyine bigoye kubyakira, byari ibintu bigoye kubyumva bitewe n'uburyo yanyizeje urukundo adafite, atigeze anagira. Byari ibintu bigoye cyane. Naramubwiye ati se, naramwihoreye sinabimubwira, gusa nari nabibonye. No, kubw'amahirwe nari mfite, kuko nyine navukiye mu Rwanda nari mfite famiye nyinshi. Nahise mubwira ati ngiye gusura famiye, ndagenda njya gusura famiye. Noneho ntashye nimugoroba, ntashye ngiye gutega, namutambutseho ari kumwe n'umuntu nyine w'umumama, ariko ntabwo yambonye, gusa nyine ari kubona ko ari umugore n'umugabo tu. Ariko nyine ndatuza ndataha, umutima urabyimba. No, mageze kwihangana birananira pe, ndarira. Nararize, nibaza ikintu cyanzanye mu Rwanda kiranyobera. Wenda nubwo nyine wenda nshaka kuba narasuye famiye nyine nk'ibisanzwe, ariko biba bigoye cyane kubeshywa urukundo. Buriya urakabeshywa ikindi kintu, ariko urukundo ikintu nyine ahantu utashobora kwishima, biragoye cyane kubyakira. Uraribwa ukabura uko wigenza, ariko nyine hari igihe biba ngombwa ko ubyakira. Guys, naramuretse ntegereza ko we hazambwiriza ukuri ko afite umuryango, ntiyabimbwira. Ariko one day ndabimubaza, arambwira ati ese ugira umuryango? Ati yego. Ngo mfite umuryango, urabizi papa wanjye, mama nyine numva atangiye kumbwira ya miryango isanzwe buri muntu wese agira.
ndengera bati nta mugore ugira ngo yandi umujene mani none arambwiye ngo ni umujene. Natekereje ibintu byose ndi gucamo, natekereje ibihe byose ndi gucamo kuva namumenya kugeza right now. Ndumirwa. Nyine bisaba kubyakira yego, ariko hari n'igihe kubyakira byanga. Abantu bakundanye, abantu bababajwe barabyumva cyane. Iyo igihe cyarageze nijoro telefone irahamagara. Telefone ihamagaye areba niba nasinziriye, gusa nyine ntabwo nari nasinziriye, nigira nkaho nasinziriye. Arasohoka ajya muri dushe, ati mwana wanjye ndi mu kazi kenshi ndamwumva ibintu byose, ati mwana wanjye ntabwo ndi mu Rwanda ndi mu kazi kenshi, ariko nibikunda ndabizi nzaza vuba. Anabahamagara video call ababwira uburyo ananiwe, ababwira uburyo akeneye kuruhuka, ababwira uburyo hanze biba bigoye kuruhuka, ababwira ko bamuhaye amasaha 3 yonyine yo kuruhuka. Mana yanjye kubyakira byarananiye, njyewe ndaturika ndarira. Isanga ndi kure yarangije arambwira baby what happened. Naramurebye gusa mbura icyo kuvuga nyine hari ukuntu ureba umuntu nawe agahita yibwiriza icyo ushatse kuvuga. Naramurebye ahubwo amarira aragwa ubudahagarara. Abasore ni abana babi ku buryo bukomeye. Biragoye kwizera umuntu cyane, biragoye nanone no kutamwizera biragoye. Iyo umuntu akwereka urukundo rwa nyarwo nyine uba wumva ko ari ibihe byiza, ariko natushe gatakubabaza. Niba hari umuntu byigeze kubaho nk'uko byambayeho, wenda yatanga ubuhamya. Njye byarambabaje cyane. Ibintu bikunze kuba ku bana b'abakobwa, ibintu byangiza ubuzima bw'abana b'abakobwa. Ibi bintu bituma twizera cyane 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 umuntu atitaye ku gaciro tumuha. Ikintu nizemo, ntabwo nyine narababaye ndabizi ndanabyumva, n'uyu munsi ntabwo norohewe. Gusa nyine ikintu cya mbere nize, inshuti ntuzate umwanya. Guta umwanya nicyo kintu kibi pe. Inama nabagira, ndabizi barumuna bacu, basaza bacu tureba amafoto cyane y'abantu duhuriye ku mbuga tukabakunda, tukabandikira, ntituzi ahantu baherereye. Ariko igihari, niba uri umwana mutoya, niba uri umukobwa cyangwa niba uri umusore, ntuzakore ikosa ryo gukundana n'umuntu utazi ngo ni uko muhuriye ku rubuga gusa. Oya, ibintu birababaza. Wenda ntabwo mwabyumva, ntabwo mwakumva agahinda, ariko ibi bintu birababaza mu by'ukuri, ariko birababaza cyane. Njyewe ibi bintu hari ikintu byankoreye kitoroshye, byatumye mbasha kuva kuri phone. Murabizi kuba udafite telefone biragoye. Naremeye ndavatira kanyigurisha telefone, nayisize kure yanjye kure, ariko hafi amezi 6. Amezi 6 ashize kumva bimaze kugenda neza, nibwo navuze ati reka nshake umuntu uzampa ikiganiro biganirizeho abanyarwanda bumva agahinda nagize. Wenda nyine ibi bintu nyine iyo umuntu avuga cyane araruhuka cyane. So guys, biragoye, birababaje cyane. Wenda nk'umuntu byabayeho ari kumva uburibwe, ari kumva akababaro, ari kumva umutima mfite
uko umeze. Rero impamvu nyamukuru yatumye naka ikiganiro ni ukugira ngo ngire barumuna banjye, basaza banjye inama. Turabizi turaribwa cyane, tugira abafollowers benshi ariko ntabwo bose ari abana beza, ntabwo bose baza bashaka ikintu cyiza gusa. Hari abaza baje kudutesha igihe, kandi ubundi igihe iyo cyapfuye biba byarangiye. Ubundi wafashe igihe cyawe ukagiha umuntu utazi igihe, uba wataye igihe. Ntuzigere ufata igihe cyawe ugihereza umuntu utazi igihe, kuko ako kanya uzaba utaye igihe, kandi igihe kirahenda, ntiwabona ahantu ukigurira, ntiwabona n'amafaranga ukigura. Njye nk'inama nabagira, mwirinde aba basore n'abana babi, mwirinde aba bakobwa n'abana babi. Iyo dukoma urusyo dukoma n'ingasire, ntabwo twavanga abasore n'abana babi, oya, n'abakobwa n'abana babi. Hari abo wenda hari uwo byabaye hari umusore bimubaho, ariko nanjye bimbayeho ndi umukobwa, niyo mpamvu naje gutanga ubuhamya. Rero umuntu wabinkoreye ntabwo nakuvuga izina, uriyizi, umutima wawe uragucira urubanza. Ndabizi ko udatekanye bitewe n'igihe cyanjye wataye, ndabizi ko udatekanye bitewe na papa si twari dufite, ndabizi ko udatekanye bitewe n'uburyo watumye umuntu ahomba kubera wowe gusa. Umuntu akagushakaho urukundo gusa, nta kindi. Kwa kundi abakobwa ngo dushaka amafone ahenze, oya, nta na telefone ihenze ngira. Kwa kundi ushaka umukobwa ushaka umuntu umusigira inzara, amutera inzara, oya, ntabyo nari nkeneye, dore inzara ngira. Ntabwo nari mbikeneye rwose, ariko nawe ubwawe uriyizi, umutima wawe uragucira urubanza. Ndabizi icyo nari ngukurikiyeho niwe wakimpaye, cyangwa se wari n'indyarya, naranabyakiriye, warakoze, watumye niga, wampaye gukomera. Ariko ndashimira umuntu wampaye ikiganiro, atumye nduhuka, atumye wenda basi numva ko hari umuntu uzumva kino kiganiro basi akankomeza. Ni ubwa mbere ngeze kuri kamera, abambonye bwa mbere wenda murajya muguma mumbona, nimunyure ku rukundo muzakomeza mumbone, ariko nyine biba bigoye guys, biba bigoye kwizera umuntu, gufata ibintu byose ukabishyira ku ruhande ukizera umuntu, biragoye. So guys, tugabanye kwizera, iyubake wowe ubwawe, wizere wowe ubwawe, ubundi umuntu ni wowe ubwawe. Ntabwo navuga ko wangiriye nabi kuko watumye niga, oya, narizeye, tumye niga kabisa, tumye menya buri kimwe, tumye menya ko ubuhemu bubaho. Kuva navuka ni wowe muntu wampemukiye, niwe watumye menya koko ko abantu bahemuka. Warakoze, ndabigushimira. Ndagushimira cyane, nyine warakoze. Buri hose wigaye cyangwa se winenge cyangwa se wigurire ikintu, wumve ko wakoze ikintu cyadanje, kuko hari umuntu uri kurira kubera wowe. Ndagira ngo ubwire ko nakomeye, narakomeye, meze neza. Gusa nyine guys, twirinde.